Yes, reka nongere ngushimire guha ikaze kuri Kigali Radio News. Nkibutse ko tukugezaho amakuru y'imyidagaduro abagizweho mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Uwo icyo usabwa ni ugukanda subscribe tugakomeza kugenda tubanda gatanu kuri gatanu mu makuru ndetse n'ibindi biganiro biba bigezweho byibanda cyane ku myidagaduro. Rero kuri uyu mwanya nkuzana inkuru y'umuhanzi Meddy Medar, akaba ari umuhanzi ukunzwe n'abanyarwanda batari bake ndetse n'abandi bantu bose bagiye batandukanye nk'uko bigenda bigaragara. Rero kuri uyu munsi ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa cumi na kumwe yatangaje ko yakemera agaheba byose mu byo atunze ariko agashimisha umukunzi we nk'uko yabitangaje abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram. Ku ifoto yashyizeho aba bombi bari mu nzu ikorerwamo imyitozo se cyangwa gym. Mu magambo yo mu rurimi rw'icyongereza Meddy yakurikije ifoto yashyize ku rukuta rwe rwa Instagram yagize ati "I will input my account," bisobanuye ngo ko uyu muhanzi ukundwa n'abanyarwanda batari bake yiteguye gutanga umutungo we wese ariko byibura umukunzi we akamushimira. Ngabo Medar uzwi cyane nka Meddy yamaze kwerekana umukunzi we mu muryango avukamo aho yamwerekanye kuwa 25 Ukuboza mu mwaka 2018 ku munsi mukuru wa Noheli. Rero mimimi uyu mukobwa uvuka muri Ethiopia yakiriwe n'umuryango wa Meddy, umuryango utuye I Remera mu mujyi wa Kigali, maze bifotoranya n'amafoto menshi. Gusa make muri yo yashyizwe ahagaragara agaragaza uyu mukobwa Mimi ari kumwe n'abo mu muryango wa Meddy bishimye cyane urugwiro ari rwose. Rero Meddy ntiyakunze kuvugwa ku rukundo rwe n'umukunzi we bari kumwe, gusa ubwo aheruka mu Rwanda yavuze ko hari uwo ari gutereta ariko utari umunyarwanda. Nyuma rero aza gutangaza ko ari umunya Ethiopia ariko uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyuma yaho rero nibwo yagiye hanze amafoto atandukanye aba bombi bari kumwe ahantu hatandukanye, dore ko mu gitaramo Meddy yakoreye muri Canada aribwo bwa mbere yahamagaye umukobwa ku rubyiniro akamwereka abafana be bari muri icyo gitaramo. Meddy rero avuga ko mu byo yakundiye uyu mukobwa harimo no kuba atavuga cyane, ihura neza cyane n'ibyo ubusanzwe uyu musore Meddy yakundaga. Rero Meddy yabivuze muri amagambo "nkunda kandi umukobwa wiyubashye, abakobwa bakunda ibyabo badashyira hanze ibyabo hanze bagamije kumenyekana cyangwa se bashaka kumenyekanisha ibisabo. Nkunda abakobwa bafite ikinyabupfura, ntabwo ntoranya kenshi ngendera ku myitwarire y'umukobwa yaba inzobe cyangwa se igikara." Aya niyo magambo rero Meddy yatangaje ubwo yageragezaga kuvuga ku bijyanye n'urukundo. Ngayo nguko rero umukunzi wa Kigali Radio News tukugezaho amakuru y'imyidagaduro abagizweho mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Icyo usabwa rero reba munsi ya video umaze ukore subscribe tukomeze kugenda tubana mu makuru abagiye atandukanye abagizweho mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Rero mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda cyane.